Bavuga ngo twararemwe n'Imana. Niba Imana yarandemye, ntabwo naremwe nka bariya bantu. Ntibibaho. None byanajya tukavuga ngo ni abantu, ntabwo ari abantu. Oya, ariko nabyo Njyewe Imana ndi umuntu. yarabaremye. Wumva, tubanze twumvikane, bariya tubita ko ari abantu, ntabwo ari abantu. Ariko nabyo Umuntu Imana warongoye inka yarabaremye. aba ari umuntu. Umuntu warongoye ntabwo ari no kurongora. Kurongora ni ibintu bifite sense. Kurira nk'imbwa, Kurira imbwa. Ukirira ihene, ukirira intama, ukurira inka, ntabwo uri umuntu. Sinzi ko twakugenza, ntabwo uri n'inka. Kuko Uri inyamaswa muri uri make. inyamaswa irengeje kuba inyamaswa zindi zishobora kuba zifite amazina. Habaho intare, ihene, imbwa, ingurube, imbeba, ipusi, urukwavu. Uri iki muri ibyo bintu? Ibyo ngibyo bifite amazina yabyo. Ese izina dushobora guha abo bantu ni irihe zina? Nta zina ukwiriye. Ntaryo kabisa. Sinakwita n'umuyaga. Ni inyamaswa. Ntabwo nakwita n'ururimi no kuvuga ngo uri ikirimi cy'umuriro. Uri ikindi kindi cy'ikindi kindi tutazi. Ntabwo uri n'icyo ntazi, uri iki kintu cy'ikindi kindi Uri ikindi cy'ikindi kintu. kindi tutazi.